reka nkubwire ngo hari ibikomere bigaragara hari nibitagaragara ariko ndashimira Imana ijya yomora iby'abantu babona ikomora n'iby'abantu batabona ijya yomora ibigaragara ikomora n'ibitagaragara sinzi icyo ufite niba ari ikigaragara cyangwa niba ari ikitaga ariko ngufitiye inkuru y'ihumure ngufitiye amagambo avuga ngo humura ije kukomora ibigaragara n'ibitagaragara igufitiye igipfuko cy'urugumutu uziko buryo Imana iguhaye akazi kiba ari igipfuko gipfuka igikomere cy'ubushomeri hari umuntu Imana yantumyeho nje kukubwira ngo Imana igufitiye igipfuko cy'urwo ruguma wakomeretse wa warukomerekejwe n'abantu byaba ari ibihe nawe wakwikomeretse ariko reka ubwire ngo ari urwo wakomerekejwe n'abantu ari urwo wakomeretse wabigizemo uruhare Imana igufitiye igipfuko cy'urwo ruguma rwawe abashuje mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha reka twongere tubashimire uburyo mubana natwe mu buryo bwiza bwo kuganira ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha mwebwe mujya musangiza abandi ubutumwa bwiza bunyura ku IRERE TV kandi komantari zanyu zidusubizamo ibyiringiro atuba twafatanyije kuvuga ubutumwa buryo iyo wakira ubutumwa bwiza nk'ubu ngubu ukumva buhembuye umutima wawe ukabusangiza undi muntu agahembuka kubera kwa utuba dufatanyije ivuga butumwa uwo murimo mwiza mukora rero Imana ibaho umugisha gufata amafaranga yawe ukajya kuri YouTube ukajya kuri IRERE TV no murimo w'Imana ubukozi Imana ibaho umugisha kandi Imana ikomeze ibagure muri byose mu izina rya Yesu reka rero dusenge Imana nkuko bisanzwe dusaba Imana ibane natwe kandi ijambo tugiye kuvuga rihembura umutima wawe rigira icyo rikora wowe warutakaje ibyiringiro wumvaga imbaraga zishize risubizemo imbaraga kandi rireme igitangaza mu buzima bwawe bw'uyu munsi ndetse n'ubwejo hazaza Imana yo kwizerwa Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera tugushimiye umwanya mwiza uduhaye ndagusabye ngo ngiye ubane nanjye ntago nabyishoboza ntago nabishobora mwuka wera nashoboze kandi amatwa agiye kumva imitima igiye kwakira ize guhemburwa n'iri jambo bisabye nizeye mu izina rya Yesu amen reka dusome ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Ruka ibice byaho 10 turahera ku murongo wa 30 utumwe bwiza bwanditswe na Ruka ibice 10 mu murongo wa 30 hari jambo rivuga ngo Yesu aramusoza ati hari ho umuntu wavaga Yerusalemu amanuka Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga ashigaje hato agapfa nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera numure wahageze nawe abigenza atyo amubonye arakikira rigendera ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho amubonye amugirira impuhwe aramwegera amupfuka inguma amwomoza amavuta ya elayo na vino amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza bukeye bwawe denariyo ebyiri azihanyira icumbi ati umurwazi kandi ibyo uzatanga byose birenze kubyo ngusigiye nzabikwishyura ngarutse noneho utekereza ute muri abo batatu ninde wabaye mugenzi wo waguye mu bambuzi aramusubiza ati ni uwamugiriye imbabazi Yesu aramubwira ati genda nawe ugire utyo amen dusoreze muri Zaburi 147 Zaburi 147 umurongo wa gatatu hari ijambo rivuga ngo akiza abafite imitima imenetse apfuka inguma z'imibabaro yabo akiza abafite imitima imenetse apfuka inguma z'imibabaro yabo nimwakira ijambo ry'Imana ndagira ngo tugandire ijambo Imana yashyize ku mutima ijambo rivuga ngo Imana igufitiye igipfuko Imana igufitiye igipfuko ntago nzi uburyo wakomeretsemo sinzi n'urugumu ufite ariko reka kubwira ngo nkuzaniye ubutumwa wowe ufite icyagukomerekeje Imana igufitiye igipfuko cy'icyo gikomere ufite. Umwuka wera aherekeza iri jambo. Ndabizi rifite nyiraryo. Hari umuntu Imana yantumyeho. Nje kukubwira ngo Imana igufitiye igipfuko cy'urwo ruguma wakomeretse.
warakomerekejwe n'abantu byaba ari ibihe nawe wakwikomeretse ariko reka ubwire ngo ari urwo wakomerekejwe n'abantu ari urwo wakomeretse wabigizemo uruhare Imana igufitiye igipfuko cy'urwo ruguma rwawe hano twasomye ubutumwa bwiza bwaruka ijambo rivuga ko ari umuntu wari mu rugendo agenda ari mu nzira agenda ahura n'abambuzi muri rugendo habamo bagira neza n'abambuzi ngo ahura n'abambuzi bamwambura ibyo yari afite yewe ntibamureka iyo bamwambura ibyo yari afite bakamusigira ubuzima bamwambura ibyo bafite ngo baramukubita baramukomeretsa ijambo ryavuze ngo bamusiga ashigaje hatoya gapfa ashigaje hatoya buri abara batireka kagato two kukanogondora nubundi ari abiri buze kurayo aho twamukiyejeje uburyo ntago ari ashigaje gatoya ijambo ry'Imana ryavuze ngo bacimara kumujya bamutakunzira barigendera muri iyo nzira yari arimo rero hanyuragamo abantu benshi batandukanye ngo haza umurewi aracikira arigendera haza umutambyi aracikira arigendera ngo ariko muri iyo nzira nayo hari harimo n'undi muntu witwa umusamariya w'imbabazi ngo amugezeho aramubona akimara kumubona ngo amugirira imbabazi amugirira impuhwe yumva muri we yuzuye impuhwe n'imbabazi z'uyu muntu wagiriwe nabi hirya y'icyo ngo ava ku ndogobeye aravuga ati uyu muntu sinamusiga ku nzira kandi mfite uburyo bwo kuba namufasha ariko byaturutse mu mpuhwe n'imbabazi yamugiriye burya nta muntu wakugirira neza atakugira impuhwe n'imbabazi birabanza bigaturuka mu mbabazi yagize n'impuhwe zikamutera gukora icyo agiye gukora ngo arabanza mwombora ibikomere yari afite yari afite amavuta ya Elayi ngo arabanza mwomora ibikomere reka nkubwire ngo hari ibikomere bigaragara hari n'ibitagaragara ariko ndashimira Imana ijya yomora iby'abantu babona ikomora n'iby'abantu batabona ijya yomora ibigaragara ikomora n'ibitagaragara sinzi icyo ufite niba ari ikigaragara cyangwa niba ari ikitaga ariko ngufitiye inkuru y'ihumure ngufitiye amagambo avuga ngo humura ije kukomora ibigaragara n'ibitagaragara igufitiye igipfuko cy'urugo mutunzi kandi reka nkubwire ushobora kuba ufite igikomere cy'uko utarashaka Imana nikuzanira umugabo arababaye igipfuko cy'igikomere wari ufite uziko burya Imana yiguhaye akazi kiba ari igipfuko gipfuka igikomere cy'ubushomeri uziko Imana iguhaye urubyaro kiba ari igipfuko gipfuka igikomere cy'ubugumba sinzi igikomere ufite icyo ari cyo ariko nkuzaniye inkuru ivuga ngo icyo ufite icyo ari cyo cyose Imana igufitiye igipfuko gipfuka icyo gikomere cyawe kandi mbibutse ko ibyo tugira biratandukanye hari icy'ubupfubyi Imana igigira ibipfuko bipfuka ubukomere by'ubupfubyi nanjye ndi mu bantu Yesu yazaniye igipfuko gipfuka igikomere cy'ubupfubyi yamaye umudamu abigi igipfuko gipfuka igikomere cy'ubupfubyi amuhura urubyaro abapfutse igikomere reka nkubwire ngo sinzi icyo wakomeretse sinzi aho wakomerekeye ariko Yesu agufitiye igipfuko gipfuka icyo gikomere cyaba ari ikigaragara cyaba ari ikitagaragara ndashima Yesu aje kubipfuka byose ko abifitiye ibipfuko ngo amwomoza amavuta ya Elayo ngo amupfuke inguma wavirirana Imana igiye kukomora nirangize gupfuka inguma z'imibabaro yawe ngo amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza umurwayi ngo amaze koherwa ngo amusigira nyiricumbi amusigira idenari yebyiri aramubwira ngo izi ndazigusigiye ukomeze umurwazi ntuzagira ikibazo umurwayi wanjye ibyo uzakoresha birenze ibyo ngusigiye uzabimbaze ngarutse izi denari ebyiri zisobanura isezerano rya kera n'irishya
reka nkubwire ngo sinzi uko wakomeretse, sinzi naho wakomerekeye, ariko Yesu azanye akuzaniye, aje gupfuka izo nguma z'imibabaro, aje gupfuka ibyo bikomere, agufitiye igipfuko kijyanye n'igikomere. Umuntu yagupfuka agapfuka nabi, napfuka igikomere bingana n'uko kimeze, ntazana igipfuko gikwiranye n'igikomere ufite. Ariko ndashimira Imana igiza gupfuka, igapfuka igikomere, ikakizanira igipfuko kingana n'uko igikomere kingana. Ntabwo Imana iri buze gukora ibitangana, oya, irakora ibingana n'uko umubabaro wawe ungana. Nasomye ijambo ravuga ngo izatwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi twababarijwemo. Imana izaduha ibyishimo bingana n'imibabaro twagize. Umuntu yaguha ibyishimo by'umunsi umwe, yaguha iby'icyumweru, ariko ntiyaguha iby'iteka. Ariko Yesu azatwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi twababarijwemo. Hari abari bamunyuzeho, ariko haza woherejwe n'Imana ufite buri kimwe cyose kijyanye n'ikibazo uyu muntu afite. Afite amavuta ya Elayo, afite ibipfuko, afite n'indogo bari buze kumutwaraho. Imana ije kugupfuka bijyanye n'uko wakomeretse, igufitiye igipfuko kingana n'uko. Reka nkubwire ngo sinzi igikomere ufite kizwi n'Imana nawe, ariko Imana yambwiye ngo igufitiye igipfuko cyo gupfuka igikomere wakomeretse. Zaburi aho twasomye 147 ku murongo wa gatatu havuze ngo akiza abafite imitima imenetse, apfuka inguma z'imibabaro yabo, apfuka inguma z'imibabaro yabo. Niwe mugabo nabonye ujye upfuka inguma z'imibabaro ukagira ngo umuntu ntiyababaye. Uzi ko umuntu agira ko umuntu wababajwe n'ubupfakazi agapfuka inguma z'imibabaro, wajya umuntu ukagira ngo ntiyapfakaye. Uzi ko uyu mugabo yitwa Yesu agera ku muntu wagize igikomere cy'ubupfubyi agapfuka inguma z'imibabaro ukagira ngo ntiyigeze aba impfubyi. Uzi ko umuntu agera ku muntu ufite inguma igikomere cy'uko yanzwe agapfuka izo nguma ukagira ngo ntiyigeze yangwa. Uyu mugoroba aya masaha sinzi aho uri, sinzi uko umeze, sinzi cyako, sinzi uburyo waviriranaga, ariko Yesu agufitiye igipfuko. Hari abo wabibwiye nyine baraza bahuhaho bibi by'akanya gatoya, igikomere kirongera kirakurya. Kubera iki? Ntibari bafite igipfuko kijyanye n'igikomere ufite. Ariko Yesu w'i Nazareti wantumye yambwiye ngo nze nkubwire ngo agufitiye igipfuko, aje gupfuka inguma z'imibabaro yawe. Haleluya. Aje gupfuka. Mudamu nteze amatwi, ntabwo nzi umubabaro utunze uwo ari wo. Hari umudamu twaganira ambwira ati jyana unsengere, mfite umwana namubyaye ari we wenyine, atari ko njya ndeba ubumuga yavukanye, buri gihe mpurana umubabaro w'uwo mwana. Mbese urambwira ko ninde muntu wapfuka inguma z'uwo mubabaro w'uwo mubyeyi uretse Yesu wenyine? Nawe ibuka cya kintu ufite, hari ibyo wabwiye imiryango, hari n'ibyo utayibwiye. Ninde se? Birashobokera kuko agufitiye impuhwe, ariko adafite igipfuko kingana gikwiranye n'uwo mubabaro wawe. Ariko ndashima Yesu, uyu mugabo ndamukunda, uyu mugabo ntajya abura uko agenza, ntajya abura igisubizo cy'ikibazo. Nicyo atarakora si uko cyamunaniye, afite igihe yabigeneye. Wibutse ko niyo umuntu agiye kwa muganga arwaye, hari ukuntu aba yumva bamuvura kubera ububabare, ariko umuganga ugiye kumuvura bate oya, nubwo wumva twa rimwe na rimwe iyo umuntu agiye kwa muganga arembye bakamuha umuti kubera aba yumva nyine yawunywera rimwe agatekereza ko kunywa ari mwisha aribyo biribuze gutuma akira, ariko muganga abaza uburyo ari buze kumuha wa muti. Uzarebe umuntu ugiye kwa muganga arembye, hari uwo bashyiramo serumo, hari igihe bangombwa ko bayihutisha kubera nyine muganga yamaze kubona icyo akeneye. Hari iyo ngombwa yuko bashyiramo agatonyi kamwe, ugasanga ishobora kumara nk'iminsi ibiri cyangwa umunsi wose.
kubera ko nyine umuganga yabonye icyo gitonyanga cyiza mu minota 5 ariko kiri buze kugira icyo gikora ku burwayi afite cyangwa icyo gitonyanga cyiza mu masegonda yes haru harujya mwiza bakamutera serum ebyiri cyangwa shata hari no bashobora gutera serum mu munsi wose ntirangire ni muganga ubuze uko ari buze kubigenza ariko umuntu babaye abayumva nyine bayirekurira oya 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 mugava ati ninda mukanyire kuye cyane iraza kumwica aha ngaha naho igitonyanga mu munota cyangwa mu minota 2 aha ngaha naho igitonyanga kimwe mu isagonda muganga ni ubanza kumenya ubabare bwo murwayi rero aba yumva nyine yareko akumva ibinini yanywera 10 cyarimwe agati ariko muganga akabati oya kubinywera 10 ahubwo uya bukize birakwica igikiza nuko unywa kimwe mu gitondo nubwo ubabara nico akiri bu sasituka ngo ikindi nimugoroboka ariko ukumva kubera uburibwe ariko muganga abati oya nywa kimwe mu gitondo sasa nibwo uri buze gukira nubinywera icyarimwe aho kugira ngo ukire byari kugukiza ubinywereye kuri gahunda ariko rutabinywera kuri gahunda birakwica rero imana nayo hari iyo ukumva nyine hari uko yabikora ariko igasanga hari uko yabigenye hari ibyo wifuza igihe ubyifuzamo imana igasanga sicyo gihigomba kubiguheramo kuko ibona kwibizanye muri cyo gihe hakugira ngo bikubyaguhitana ikavata uyu munara bishaka kubera kababaro ariko hari igihe nabitegekeye rero imana yari kunumye ngo nkubwire ngo icyo gikomere ikigaragara n'ikigaragara ikizwi n'ikitazwi imana igufitiye igipfuko igiye gukoresha igapfuka izo nguma z'ibibara niba ari cy'ubukobwa iraguha igipfuko cy'umugabo izo umugabo ugukwiriye utazakubera umutwaro niba ari umusore izo umugore ugukwiriye niba ari urubyaro imana igiye gupfuka haleluya imana igufitiye igipfuko kijyanye n'ingumu ufite kijyanye ngo apfuke inguma z'abanyamibabaro akiza abafite imitima imenetse imana ibaho umugisha imana ibagirire neza ndifuza kuzumva ishimwe ryawe ndifuza kuzumva indirimbo z'amashimwe zikuva mu kanwa uvuga ati nange imibabaro yanjye Yesu yanzaniye igipfuko kijyanye n'imibabaro nari mfite abantu baragerageje biranga ariko ndashima Yesu utajya ugerageza ngo bimunanire iyo abihamagaye biramwitaba Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza reka dusenge Imana dushimire Imana yuko azanye igipfuko cyo gupfuka inguma z'imibabaro yawe wowe neza amatwi uri kunyumva sinzi igikomere ufite sinzi ngo joro imenywa n'uwarirahe niwe wabimenya umuntu wakubona mu nzira ugenda wagira ngo ariko abantu bagendana ibikomere abantu bagendana imibabaro ariko Imana igufitiye igipfuko cyo gupfuka inguma z'imibabaro yawe Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu turagushimiye kuri Imana nziza Imana imenye iby'imitima y'abantu ikeneye wamenye ko hari abantu bafite inguma zivirirana hari abantu babana ibikomere bitandukanye ariko wambwiye ngo zimbabwire ngo buri muntu wese mufite igipfuko kijyanye n'urugumatunzi kandi uje gupfuka inguma z'abanyamibabaro kugira ngo banezerwe abadamu uje gupfuka inguma z'imibabaro abagabo nuko abasore n'abakobwa twese tuteze amatwi iri jambo n'imitima iryakiriye ndasenze ngo ukore kuri izo nguma ziri tuzumva amashimwe ya benshi tuzagushima tuguhimbaze shyirwa hejuru habwa icyubahiro uho umugisha ubwoko bwawe buduteza amatwi kandi buhora budutega amatwi uho umugisha abayobozi b'Irere TV bahabwa umugisha mu izina rya Yesu kandi wagura imbago zawe nk'uko wagwa Isaya besi unyemeye gukora ibyo bakwifuza ubibahe kuko uri Imana ishobora byose ngushimiye kumvishe gusenga kandi ko uri buze gukora ibirenze ibyo tugusabye uko imbaraga zawe zingana mu izina rya Yesu Kristo amen